Gatare n'umuntu ukunda gusabana, ukunda urwenya, ukunda igipara, ukunda umupira cyane, ukunda kuba gusangira n'abantu b'inshuti. Iyo ndangije akazi cyangwa se muri weekend kuganira n'abantu autour d'un verre binduhura kurusha even kuryama. Hanyuma nkaba ndi kwenda abatubana nibo banjija nkumva mparanira buri gihe gushakisha inshuti, gukora inshuti. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze kuri Sport TV Rwanda aho muri hatandukanye. Reka nizere ko mumeze neza kandi mwamaze gukora subscribe, ariko kandi namwe mutarayikora reka nizere ndashidikanya ko muri mu nzira. Nyaboneka ufata amasegonda 3 gusa udutera inkunga ukora subscribe kugira ngo ibyo dukora birusheho kubanogera umunsi kundi. Tuje rero mu kiganiro cy'imikino, ariko nk'ibisanzwe ntabwo tujya kure ya sport, ariko tugarukanye inkuru y'akababaro. Ni inkuru itari nziza, ni inkuru navuga ngo yamaze gushengura abatari bake, yamaze gushengura abanyarwanda muri rusange, kubera ko uwo abantu benshi bamenyereye washimishije abatari bake kuri mikoro, haba kuvuga urubuga rw'imikino ndetse no kogeza imipira, kuri ubu yamaze kuba yakitaba Imana. Muti bimeze bite rero? Umunyamakuru Jarambere Gatare wakoreye ibitangazamakuru bigiye bitandukanye mu Rwanda yitabye Imana mu ijoro rishyira kuri uyu wa gatandatu, aguye mu Buhinde aho yarari nyine yaragiye kwivuriza. Birumvikana ni inkuru itari nziza kandi ibabaje cyane. Urupfu rero rw'uyu mugabo rwamenyekanye mu rukerera rwo kuri uyu wa gatandatu tariki 22 Werurwe 2025. Jarambere Gatare yaramaze iminsi yaragiye kwivuriza mu Buhinde. Kuwa gatanu tariki 21 Werurwe nibwo yatangiye kuremba cyane ndetse birangira yitabye Imana. Jarambere Gatare n'umwe mu banyamakuru bakunzwe cyane mu Rwanda, by'umwihariko mu bijyanye n'imikino ndetse no kwamamaza. Yatangiye gukora kuri Radio Rwanda mu 1995, gusa guhera mu 2001 guhera mu mwaka wa 2011 yatangiye gukorera Isango Star. Muri 2022 nibwo yagizwe umuyobozi w'agateganyo w'ikinyamakuru Rushyashya. Ngayo rero nguko ngubyo ibyo uko byagenze. Gusa nanone hari ibindi wamenya kuri uyu mugabo, kuko yakoze mu kiganiro Real Time ku Isango Star, aho yari umukunzi cyangwa se umufana ukomeye cyane w'ikipe ya Rayon Sport, ndetse rimwe na rimwe nk'uko yagiye abigarukaho, aho uyu mugabo winaribonye mu itangazamakuru rya sport, aho yakoze igihe kirekire nyine kuri Radio Rwanda ndetse no ku Isango Star mu kiganiro cyitwa Real Time. Yavuze ko ingorane yagize cyangwa se akunda kugira arizo guhuza umwuga w'itangazamakuru ry'imikino no kuba umufana w'ikipe, kubera ko nyine yafana ikipe ya Sport. Yaganiriye na Kigali Today aho yagize ati, ntabwo nibuka neza umukino waba waranteye kugira amarangamutima cyangwa se emotion mu buryo bukomeye. Gusa abo twakoranaga barabizi, barimo nka Kajugiro Fideli, barimo Yves Bucyana, Marcel Rutagarama ndetse na Titi. Hari igihe rero nagiraga gutya ngashyiramo agakoryo match zikomeye za Rio, nkirwindiza cyangwa se nkirwaza sinzogeze, ahubwo zikaba zakogezwa n'abandi. Icyo gihe rero yaganira na Kigali Today yavuze ko kuryoherwa no kureba umukino wa Rayon Sport abifatanya no kuwogeza byamugoraga cyane, ariko ariho yaheraga yigira inama yo kwirwaza kugira ngo abone uko akurikira umukino yicaye muri stade nk'abandi. Ati burya niyo uri kogeza umukino ntihazagire ukubeshya, ntabwo uba wawurebye, uba uri ku kazi kurusha uko uri kuryoherwa nawo. Kenshi na kenshi kugira ngo mbone uko ndyoherwa nabihirikaga ku bandi
kugira ngo babashe kuba wawogeza. Jean Mbere Gatare rero yagarutse ku gakoryo kasakaye aho ngo rimwe ubwo yogezaga umupira wa Rayon Sport ari kumwe na Marcel Rutagarama ngo Rayon yatsinzwe igitego aho kucyogeza agira ati baratwishyesha. Avuga ko ibyo atigeze abivuga ati mu by'ukuri n'urwenya ntabwo byigeze bibaho. Urwo rwenya rwakwirakwijwe n'umwe mu bayobozi ba APR FC ntashatse kuvuga izina ukunda umupira cyane agakunda no gutebya. Yajyaga ahura na Marcel ari wenyine akamubwira ati urubuga cyangwa se uribuka ubwira Gatare ngo baratwishyesha. Yahura na Yves akamubwira ngo uribuka ubwira Gatare ngo baratwishyesha. Yahura nanjye ati uribuka ubwira Marcel na Yves ngo baratwishyesha. Ngaho rero nguko yari umufana ukomeye mu by'ukuri w'ikipe ya Rayon Sport. Gusa nyine nta kundi byagenda, uyu mugabo yakunzwe n'abantu batari bakeya. Reka nze mbumvishe rimwe mu ijwi rye uburyo yogezagamo match ndetse n'uburyo yarafite ijwi rikurura abatari bakeya mu by'ukuri, aho wasangaga abantu benshi bamukunda bitewe n'ijwi rye ryiza ryashoboraga kuba ryatuma abantu bamwumva ndetse kagira n'amaringushyo cyane ndetse n'udukoryo. Ntago nakibagirwa rero nka zimwe muri publicité yagiye akora, cyane ko nk'uyu mugabo nanjye twagiye dukorana zimwe muri publicité, harimo nka publicité ya Macopens umugabo yarayikoze. Yagiye akora n'izindi publicité nyinshi cyane, nka publicité ya Beta Paint yarayikoze. Ni nyinshi yagiye akora mu by'ukuri. Navuga ko Jean Mbere Gatare ni umugabo waruzwi, ni umugabo warukunzwe cyane. Gusa nyine iby'ubuzima ntawe umenya uko bigenda. Uyu munsi uba uri muzima ariko ejo ikibazo kikavuka. Icyo tuba dukwiye gukora nta kindi ni ukubaho dukora ibyiza gusa, kugira ngo mu gihe tudahari abantu bazabashe kuba batwibuka nyine kubera ibyo byiza twabashe kuba twakorera abandi. Ngaho rero nguko ni nibyo twavuga kuri Jean Mbere Gatare, ahubwo Imana imuhe iruhuko ridashira no gukomeza kwihanganisha umuryango we muri rusange. Mbifurije rero gukomeza kwihangana namwe abakunzi ba Jean Mbere Gatare, bifuza no gukomeza gukurikira ibiganiro byacu hano kuri Sport TV Rwanda.